Reka twisekere, ariko mana wa mana we, uri mana koko. Rero bantu banjye, uragarutse ubone igitwenge 250, ugarutse kugira ngo nyine mwongere mubane, maze wisekere, wisekere. Igitwenge kirumenesha, ndetse imbavu niyo zavunika turazunga, kandi twanakugurira no mu Bushinwa ziri kuboneka za plastique. Erega nta kintu kitagicuruzwa, nta kintu batagicuruza, guhera ku mutwe, umusatsi baracuruza, yewe inzara baracuruza, ikibuno reka sinakubwira, ubu kiri ku isoko. Nta kintu utabona, n'imbavu turaziguha n'izivunika, cyangwa se twanabikora neza, tukanazunga. Hari inzungano twize mu wa gatandatu primaire, inzungano ngogozi, burya zakunga imbavu zashwanyutse rwose, zikongera zigaterana, ndakubwiza ukuri. Ariko rero uyu mwanya ndashaka kuba sérieux. Ndashaka kuba sérieux nk'amase yumye, ndashaka kuba sérieux nk'amase yumye muri aka kanya, kuko nje kubabwira ikintu cy'ingenzi, ikintu cy'ingenzi. None rero uyu mugabo witwa YouTube, uyu mugabo witwa YouTube dukorera, ngo arashaka guha ibintu byacu agaciro abanyuzemo mwebwe muri kumva ibi bintu, abashaka kubanyuramo kugira ngo mubihe agaciro. Kora subscribe, kora subscribe. Subscribe ni akantu kari aho hirya, agakanda rwose ibintu bikagenda neza, YouTube akamenya yuko uri kureba ibi bintu ko bihaye agaciro, uri kumva, kandi kuri umunywanyi wacu wakadasohoka. Ibyo biramushimisha. Ariko rero YouTube, uwo mugabo YouTube, uwo mugabo ni inzererezi, arazerera ahantu hose ashaka amafaranga kandi aranayatanga, yirirwa ahiga amafaranga nk'uwayataye. Kugira ngo amenye rero ko wahageze kuri iyi nshuti yacu, hari akazogera, hari akantu k'akazogera, ako ngako gakande kamuvugira mu matwi akabasha kumva. Naho ubundi uyu mugabo, kubera ukuntu ari inzererezi n'ukuntu afite ibintu byinshi, utagakanze ntiyakumva. Rero icyo nkubwira ni ukuri k'umwana n'intamiramyungu, ntabwo iyo nzogera izakuvugira mu matwi. Niramuka ivuze ukayumva, ndakubwira ngo umfungire, cyangwa iwanyu niba baroga untume amahembe, ndabikubwira rwose. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, cyangwa se ni icya gatatu, ngira ngo yewe niba uhari, rerekana ikiganza cyawe, igikumwe cyawe, niba kizamuye cyangwa se kimanutse. Ubwo YouTube aramenya ngo, YouTube aramenya ngo niba koko ubwonko bwawe uko buri buhagaze. Abirebera mwaho mu gikumwe cyawe, byerekane. Icyandi gikurikiyeho, jya hasi ngo handitse comment. Izo comment bisobanura gusoma no kwandika, uri kumva? Abanyarwanda Ndumiwe! dufite ikibazo cyo Ndumiwe! gusoma, n'Abarundi kandi namwe nuko. Icyo gusoma, ngo musoma ngo urwagwa, mugasoma intango, mugasoma ngo ku mabyeri, ku kiyera i Burundi. Ibintu byo gusoma ibitabo no gusoma ibyanditse, ndabarahiye da. Abandi bihaye ngo gusoma ngo udukumi, ngo biha no gusoma ibyo. Rero abantu baturanye na RIB mu Rwanda, bo sinshaka kubavugaho, sibo banzanye. Ariko umva, soma, wandike muri comment, ubishyiremo. Ikindi cya nyuma, umva, ndakubwiye ngo uwo mugabo akunda ikintu bita share. Sinzi ibyo ari byo, ariko ngo ukore share, ni ukuri uraba unkoreye, uraba kandi nyine umfashe mu maboko rwose, uzaba ukoze ibintu by'igitangaza, uraba unkoreye umuti, uraba ukoze umuti nubwo indwara yanjye utayizi.